Yeah, hello, hello, hello. Mbeze mute akunzi ya mezo pro ndabasubije. Ya mwibutsa wowe muntu utakoze subscribe hano ku channel yanjye mezo pro official ko wakora subscribe kuko ndabizi neza ko tuzatubagezaho ibintu byinshi cyane. Mbese tuzabigisha ibintu bitandukanye kandi byiza cyane bizagufasha. So, kanda hasi kandi subscribe cyangwa se abone kuri uraba. Kandi kuri kano kantu ko ku ruhande kameze nk'inzogera kariya gatuma ubasha kubona notification ukabasha kugenda neza so rero ubu ngubu kano kanya nkaba ngiye kubigisha ukuntu ni gute wavana amafaranga yawe ufite kuri Google AdSense ukayakira kuri banki. So nta kindi kintu ukora numara kwinjira kuri Google AdSense yawe ku muntu uri gukoresha telefone urakanda hano hejuru nakwita ngo hari uturongo dutatu. Numara gukandaho uraza kuza uze hano hantu handitse iki handitse payment. Hano handitse payment. So numara gukanda hano hano handitse payment uraza gutubona ahantu handitse ngo payment info. This is the payment info. Nurangiza handitse payment info ukande numara gukandaho uraza guhita ubona wa earning amafaranga uraba warakoreye araba ari hehe araba ari ahangaha. Niba aranga bishatse kuvuga ngo paid monthly nyine ayo baguhemba aba ari ahangaha buri kwezi ko bazajya baguhemba. So hano bakakubwira ko wemerewe kubikuza byibuze amayero ari hejuru y'amayero 70 ku muntu ufite konti y'amadolari nabwo hano bamwereka limit cyangwa se withdraw shareholder ayo abasha kubasha kuba yapiringwa yakwakira. Rero ikintu tugiye gukora tugiye kugira gute tugiye kwadingaho payment information urascrollinga umanuka hano hasi nurangiza ahangaha ngiyewe runaka nakubisebe cyangwa ta bank account why transfer to bank bivuge ngo agomba kujya kuri no bank account nagize gute na mention inze hano. I think you are saying this is my bank account. None nawe ngiye kukubwira ngo ni gute nawe wagira gute wakadingaho bank account like this uraza nawe kando uraza gute ubona ahantu handitse ngo add bank account. So numara kuhakanda just uraza kubona screen imeze like this add payment method niyo uraza kubona kuko ngiye mfite payment method itanzwe hari we uraza kubona ngo add payment method nurangiza uyikandeho. Numara kuyikandaho baraza guhita bakwereka utuntu tubeze uku nguku tubiri baraza kukwereka just like this ndetse bagire gute ndetse bakwereke n'ahangaha. We nta kindi kintu tugiye gukora twe turaje tugire gute turaje twikoreshereze kano aka kambere this first one this tuwari ko dukoresha niturangiza tugakandeho click nitumara kugakandaho hari ibintu byinshi cyane bagiye kutubaza to receive payout yari transfer iyi ngiyi beneficial id iyo hajeho ijambo rivuga ngo obushono aka kantu muzajye mukazirikana nibona haje akajambo kitwa ngo optional kano kavuge ngo ibintu biragenewe cyangwa ntibikenewe ubisimbutse nta kintu byakwangiza unabyujije nta kibazo. Hano hazabandike ati name of the bank name amazina yawe yo kuri bank wenda amazina yanjye ahangaho urandika name on the bank name on the bank na amazina ukoresha kuri bank urayandika neza uko yakabaye nurangiza isi yo bank ni iyihe yendi yo bank ni Equity yo bank ni Equity Bank noneho cyangwa se BK cyangwa se I&M Bank cyangwa Kuje Bank bitewe na bank ukorana nayo. Noneho tuze hano ku cyo bita Swift BC cyangwa se Swift Code. Ino Swift BC buri bank yose igira Swift Code ibigizwe n'imibare 8. So reka tumere nk'abaje wano gatoya
nahisemo banki ya Equity nandike ngo Equity Equity Bank Rwanda Swift code Equity Bank Rwanda Swift code dore ngaha babaye impaye batugiye ko Swift code igizwe n'icyo bita character 8 8 characters dore nahanga Swift code igizwe na 8 characters bivuga ngo Equity Bank Swift code yayo urazo kandi ahangaha ukore copy nurangiza ugaruke handi kuri yagogwa AdSense yawe wari uriho uze ufate ya Swift code paste ingemo hano kuko ni 8 character nuna zibarusanga imwe byirisha permission ari 8 character iyi nki nkoresheje ni Equity Bank ubwo nawe nimburi bukoreshe BK cyangwa se ukoze banke uragenda hara muri Google wandikemo koje bank Swift code Equity BK Swift code ayende bank Swift code ziba zigizwe na character 8 barazigo nurangiza hano wandike nimero ya konti zero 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 nyine yama nimero ya konti wongera uyiri typing uyiri typing nyine account number nturangiza ubwo uhitemo nimba ari status primary ukande hano save uraza guhita ugira gute uraza guhita ukanda hano kuri save uyi saving nizera ko nuramara gukanda kuri save uraza guhita ubona bakweretse ko ugize gute wadinze hano bahita bakareka ko wadinze mu payment method so nimukunze ino video yanjye kora subscribe kora share nimba ari n'ikibazo wahuye nacyo kimbogamizi nyandikira hano hasi muri comment ndagufasha ya ndagufasha aho bigucanga aho bikunaniye unyandikire muri comment ndaza kugufasha bye bye yari nezo prof.